Nyine mbwira ikintu ushaka kumbwira nyimenye neza. Hari application ya website bita Bet Power. Bet Power ukuntu uyikora, hariho akadege bita Aviator. Icyo ugakorera ni ukugashyiraho igitabo, kakagenda kagakora mu 10, ukaba ugaciye amapine. Reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa. None SMS we. Nimba ari Aviator ushaka kumbwira, njya kwibwira nyoko. Tugiye kugakina noneho tuhite tukagaruza. Fata, fata, kanda shuwadiyo tukande, tukande, kanda. Ndabetinze. Data. Ariko ni nabyo mu kwakanya haranuka. No mu niyo ni kimwe. Yewe, niyo nanuka sinanuka kurusha agahu ka nyoko. Yesu we, Rwagimana yari imfashe. Ariko wa mupuri we, uruzi ingegera yose yitsamo Yezu Kristo, isuze Yezu Kristo, Yezu Kristo yabagoreweho. Kwa jina la Yesu. Ariko ko kuri ishanutse katari we mbavuze, ibintu bibizanye gute? Ariko namwe murarengera. Njye ndi Yesu, nazajya mva mu ijuru nkamanuka nkaza nkabaha nyoko. Yewe, Imana ireba ibizabuka ikabica mu mababa. Ibaze iyo uza kubaho Yesu. Nayo kuzajya mbamena imipuri ariko. Yego, ko Yesu Kristo. Dore nanone kirongekera mwabizi. Namwabize se si umwami wanjye? None se ikariso ya nyoko abitse cyangwa iyawe? Ariko boy, nawe usigaye waraguye ibyo bitutsi byose. Kagwe muri wese nyakugwa indobo. Yewe, nta muntu iyo nta no mu kwaha. Ubwo se njye wabije Yesu, nawe ututse ibyo bitutsi byose, ninde ukoze icyaha kirenze? Ariko ni nabyo mu kwakanya haranuka. No mu niyo ni kimwe. Yewe, niyo nanuka sinanuka kurusha agahu ka nyoko. Data. Mama afite agahuyu. Si agahuyu gusa, ahubwo anuka nk'imbeba yapfiriye mu nzu. Umva rero nkubwire boy, wabonye unyihangira ngo ntabwo we nkuzi. Papa wawe ko yanciyeho nkabona ifamu y'amasazi iramukurikiye, we buriya aroga? Ntabwo byanungura, peri we aheruka koga 92, nimba atari 83. Ubwo umugore we ameze ate? Ibyo ni urundi rwego. Ni ikirayi cyaboze. Kandi ubu njyewe nakunoba. Uzabanze ubwire mushiki wawe yoge. Aha, mushiki wanjye cyangwa uwawe? Uwawe ufite umwate wagira ngo wateramo igiceri cya senkani. Mama yake ye uvuze? Mama yake na mama kamanayo. Mamaye. Wamupuriwe. Kawupurike. Inyoko se? Ntaku. Ako boy. How many times do they tell you before you know that Nigeria is not? Umva nkubwire boy, we ikintu wandusha ni umwanda gusa, naho imbaraga ntiwajyamo. Ubu se ufite imbaraga? Ukubona ari n'utari ibabase. Bana w'uwo mushito wawe shishizokire utagira n'uwo guseka. Reka tureke gutongana amana. Gatongana nazo. Reka nkubwire shuwadari. Iyihe? Wazajya wumva soni imbere y'ibindi hose. Vuga ibyo uvuga se. Nkomerebye ubundi zana telefone yawe mwereke ishobora gukora. Ubu ngubu tujya gukora icyo bita guca indege amapine. Ukayimanura i Kanombe ukayizana hano tukayica amapine. Kuyica amapine, subiza uvu ukahita uyica amapine. Nyine mbwira ikintu ushaka kumbwira nyimenye neza. Hari application ya website bita Bet Power. Bet Power ukuntu uyikora, hariho akadege bita Aviator. Icyo ugakorera ni ukugashyiraho igitabo, kakagenda kagakora mu 10, ukaba ugaciye amapine. Reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa. None SMS we. Nimba ari Aviator ushaka kumbwira, njya kwibwira nyoko. Umva nyine mese we, ntabwo aribyo nashaka kukubwira mani. Nizere ko ibyo uravuga byose udashyiramo akadege. Garuka nkubwire ariko. Oya man, niba uzajya uvuga ibintu bijyanye n'akadege, uzi ibintu ukankoreye ejo bundi. Ntukigire nsibabarire. Kandi iyo mafaranga y'ishyirahamwe. Ikintu tugiye gukora, Aha. tugiye gufata nako ntabwo ari akadege, tugiye gufata icyo bita jet Aviator. Ako kantu ka Aviator rero niko kabi. Sinamaze kuvuga ko Aviator yandiye. Oya, Aviator noneho nimugoroba bayivuguruye ku yegeze muri miliyoni mani 10. Washese angahe? Nari nashese 1000. Uriye miliyoni 10? Kugenda nashaka miliyari 2. None se waziriye? Byarangiye bazajyanye, ariko nari mufashe miliyoni 2. None kuva ukaba wumva ko akanya urayajyana? Aya ngaya nayajyana. Icyo turakora wowe ni ikintu kimwe: ufite 5, nanjye mfite 5, ni imikino ibiri. Hamwe turamufata senkani, tuhite tuyakura, tuhite dushyireho senkani, tumufata miliyari. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Agusuka ari byo. Ah, nibyo sha, ahubwo ubuze ubwenge mwana wanjye kuranga ngo ni Twagiye, hangana. twagiye. Ubu ngubu tugiye kukagurutsa 5, hagiremo senkani dukuraho. Ariko se kuri kuvuga ibyo bintu byose, amafaranga turabetinga araba ari ayandi? Bitanu byawe, nanjye bitanu byawe. Bitanu byanjye? Byawe. Ntabwo nakongera kubetinga, nari nzi ko nawe tugiye gukoresha. Ubu turakoresha ayawe, nose tugiye gufata miliyari, man. Ariko miliyari uzi ko urayifata? Miliyari. Umuzungu yakoze website, nawe ngo mujye kuyiryamo amafaranga. Akadege urakazi? Akadege. Zzzz. Ni ukugaca amapine. Ngaho gace turi bakomu yawe. Bitanu byawe. Ey. Nanjye bitanu nari byawe. Biyakoresha yakoresha, ariko ayo turakura muri tundi tubona pasupasu. Miliyari tuhita tuyigabana. Twagiye. Dore ngaha ikandi turamufatira muri gatanu. Uretse gato, password, umubare wanjye w'ibanga ubumenye ute? Ah, nayoberwa ikintu sarangwa. Kandi wakeneye buri gisambo. Igisambo se narakwibye? Buri gisambo. Nibye nyoko. Umubare wanjye w'ibanga umenye ute? Ariko yesu nyoko nibye. Turashize noneho. Dore kari kanagiye, dore karaguye. Tugiye gushyiraho bitanu. Bitanu. Turarya miliyari. Miliyari. Boy, numbeshye. Uhita upfa. Turarya ibihumbi miliyari tukina akadege. Nitutayarya uhita upfa. Temwica ahubwo. Ubu urahita upfa. Ah, dushyire. Dore ngaha yagize, ngaho ikandireho. Ahangaha. Eh. Rimwe, kabiri, gatatu, kazagira intware ye ahantu kageze. Yezi do muri kabiri. Dukureho, man. Ye. Reka dukure. Do. Butatu. Gatatu igezemo. Miliyari se yagezemo se? Oya, gatatu. Yewe, gatatu cyangwa 300,000. Ye. Dukuremo se cyangwa Dore 300,000 bimaze kugera. Dukureho. Kuraho. Nkureho. Kuraho. Ye, eh, ntabwo akuyeho, kuraho. Man, phone yanze kukandika. Kuraho. Phone yanze kukandika we. Ye, kuraho, man, imene. Phone yanze. Kuraho, man. Yanze kukandika, yanze kukandika. 500,000, dore kageze mu 3000, yanze ubundi Airtel ine. Ku Mana yanjye, akadege turakagezeho, dufata amafaranga, ariko phone yanga gukandika. Miliyoni si wari wayibonye? Kuki phone yanze gukandika? Miliyoni. Ariko boy, uramezi 5000 byanjye na shezi. Si telefone cyawe kidakandika se? Se, yabaye iki yakoraga? Si dore itangiye gukora, tuzi kuki byanze gukunda? Ubu ngo ndabwiriwe, ndabwiriwe. Umva shwati yawe. Aviator turiye. Miliyoni, man, iregezemo. Ni miliyari hubwo, ako gutunga izo ni imagine we, gukandika byo byanze. Zara dushyireho na ya bitanu yanjye, ya yandi yanjye. Nayo niba yarya se? Oya, yo turigiye twamufata. Ariko ahangaha kubera ko kageze muri miliyari, basi kajya ushobora kujya muri miliyoni, basi tukayikuraho ari iby'imiliyoni. Hatambutse imikino nk'itatu y'imikasi. Reka dushyireho yayandi yawe kugira ngo tugaruze andi menshi. Ehe, niyo twafata 50,000 tukongera tugashyizaho. Ariko urayampa mu ntoki? Ndayaguha mu ntoki. Banza uyampereza kuri phone, ntabwo nakwizera. Nose twari twarya? Okay, nta kibazo. Zara tubanze dushyireho. Ndayakugurisha. Ariko niyo kandi aranjye nanjye nashyizeho. Nta kibazo. Ehe, usubize se. Tugiye gukina noneho tuhite tukagaruza. Ehe. Fata, fata, kanda. Shuwa diyo. Ye, tukande kanda. Ndabetinze. Tapa. Komeza.